Gabasiki Comedy. Ubaye igica ibiki biri kuvuga ko wagira ngo ni intozi zikuriye iki? Ubaye iki? Nafata agakanzu. Uba ese ugiye? Ngiye kurya. Bisa n'icyogiro cyawugiye guta. Iheha. Uriheha? Iya, uriheha. Si ibi ni ibyo kwesha. Uri kubitunganya. Jesus is Lord! Ibintu wabimaze, uri kubimenagura. Ngo reka reka, uri kumena amasahani, ngo reka reka sha. Eh, Ikibuno cyawe se kirya amakoma, kimeze nk'inka. Nta bishake, kaze tuganire, kaze tuganire. Ay, abantu ubu babaye nk'abasazi. Gusa biriya byo ni ibi kubera afite umutwaro w'amakoma se. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, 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 blood of Jesus, blood of Jesus. Byari binkomeranye. Urarangije se? Ntabwo byari bikomeye cyane, ariko Ariko se ndaruhutse. Ariko se ni ibiki wariye we biri gutuma, ariko umenya unineyeho uri kunuka amabyi, wajyana umwana w'uruhinja? Reba neza sha, wiziye. Nta mugabo w'innya. Wowe mugabo kubwa kuba akamera nk'umwavu, wowe uri umugabo. Biriya bibaho, biriya bibaho. Bibaho gute se? Bibaho kuri ngo biteye byambose. Twe tuba twananyweye ibintu by'inzarwa, tuba twananyweye, tukanarya ibintu nyine byoroshye. Niyo mpamvu nyine ibintu biba bikomeye. Biriya bintu bijya bibaho mu buzima. Rero ubu tuvuga ndi kwigira kwa Gabasiki. Ugiye kubona uhetse n'ibage. Hari utuntu mushiye. Reka basi kuvuga umuzimanira mw'iyi minsi yarakwamye. No. Gerayo mu Nta kibazo bura. Ndagushima, ufite umutima mwiza wo gufasha. Gerayo. Kurikirane vuba, gira bwangu bwangu. Byankozeho nawe urabibona. Yewe. Bitunganye, bitunganye, ntabwo wabura kutabitunganya. Oh, yewe. Injira, ni karibu. Mbega urukundo rw'Imana yacu! Muraho neza? Turi hano. Mukomere. Uru ni meza, wakwicara. Yeguriye Nyagasani. Mukomere kwa. Nawe wakwicara ngaha. Rero uraje usanga ndi mu masengesho, twavuze ati tugomba kwirinda kwishyira imbere y'Imana. Mwarakijijwe se? Cyane. Mwarakijijwe? Cyane. None urabona iyi ngiyi atari Bibiliya? Ntabwo mukiri abamamyi nka mbere se? Ibyo ngibyo twarabiretse, nsigaye nambara uturinete twanjye, niturije, nipowe, none nkavuga ijambo ry'Imana, ubu abantu bagakizwa, nanjye rwose nkakira amakuru. Buriya rero iyo umuntu atangiye kuvuga ngo arakijijwe, uje kumusaba avuga ngo arakijwe, ngo biba masengesho, buriya mu kugira ngo mutanze impanuro. Nanjye ndi mutarambirwa, ndaguma ahangaha, ariko murayarangiza. I don't want peace. I Amasengesho want problems always. Ageze twari twapanze y'ukwezi n'igice. Ukwezi n'igice. No. Batangiye wenda hasigaye ukwezi, kuko hashize igice. Igice nicyo cyashize. Ukwezi kugira ngo amasengesho yanyu ashire se? Niko gusigaye. Ubwo rero nudufasha, ubwo weho bivuze ngo uramara ukwezi, wongereho na cya gice twe twarangiye. Ibyo kuko natabishobora. Ntabwo wabishobora nyine, niyo mpamvu ugomba kugenda ubundi. Aho n'utuntu nari mbazaniye, hereza akadogo wajyane mu nzu. Ni utwo kurya. Turyane sha, tuzaturya, turaza kuturya mu kanya. Turi mu masengesho. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus. Tuzaniye ntabwo dupfa vuba. Turiya tuntu dupfa vuba vuba. Ubwo niba muzi ko mukiri mu masengesho, ndadusubizayo. Bwangu uzane ngo tuturye bwangu, ntabwo dupfa vuba. Turye. Ntabwo turi mu masengesho. Turi mu Uzi ko Imana yaduhana. Oya, ubundi mwemere ko ari ukubeshya, muzane ibiryo twirire, kuko njye nageze hano hanze mpagara iminota uri kuvuga ukunga ibiryo biri gushya kumura, nanjye rero ndabihora, ndavuga ni reka banze numve. Ubwo ninjiye njye namenya ko ubundi murarya. Ubundi hari ukuntu abantu b'abapagani bazi yuko ibintu bishya gusa ari ukuvuga ngo ni ibiryo, n'amasengesho yari imbanyije. Twe turavuga amasengesho ari gushya, apfa kuba ari kugenda neza. Muravuga ngo ari gushya. Aya masengesho ari gushya, niyo mpamvu bagiye bumva nk'ubyo ati amasengesho yahiye, mbese tuyageze ameze neza. Mukarabye. Mwunganire. Ubundi yashakaga kuvuga ko turarya nyuma y'ukwezi. Murakarya indiga, none se amasengesho Kwitegura kurya nyuma y'ukwezi. Kamwe mu kuvuga ngo mukarabe ayo masengesho se, mwe kujya kuyarya mukakaraba? Nyuma y'ukwezi. Oya, murampa ibiryo. Tuzakaraba nyuma Murampa ibiryo. y'ukwezi. Kuko burya iyo umuntu yagusuye ugomba no kumuha ibiryo. Ubwo se buriya Rwose, nawe rero ufite ikibazo. Ntabwo ndava. Uri kureba uyu muntu ufite umunwa wagira n'uw'imende ngo turamuherekeza. Ntabwo ndava. Warahiye ngo ntabwo tugomba ngo ntabwo arataha tutamuhaye ibiryo, ntacyo twavuga. Gegera ko bwatewe ese mugiye kujya mwigira abamami ngo muri gusenga kugira ngo mwigire ingegera gutyo? Ariko ntabwo abantu batukana, buriya Imana ishobora kwimanukira ikakurasa urushyi. Urushyi, imbwa y'urushyi. Urushyi ku buryo nawe ubwawe wakwibona uri nk'ahantu nka heza bakwiye kugukira. Manuka siguye he? Uri kubona hano? Mwebwe mutya, nanjye ndashaka nanjye kafashe nanjye yambwira mfite inshuti zanjye zikijijwe. Agakorasi ko birumvikana ntabwo wagenda ukabuze, bakagomba kuguherekeza akakugeza mu rugo ukaryama ukumva ugubwe neza. Ahubwo reka nze reba ahangaha. Reba mu gice cya kangahe, cya gice, muri cya gice. Ariko ubundi se wakarimba ko munazi ntabwo namwe wasanga ari nako muzi amasezerano y'Imana. Hallelujah. Iyo wamaze kuyahabwa, ujye usenga ugiye kwizera, kuko ntabwo azaneka. Amasezerano y'Imana iyo wamaze kuyahabwa, ujye usenga ugiye Babasi. Amasezerano y'Imana. Uri kumena ibintu, ye witonde wa muceri utaza kuwurya. Hapu nk'ibisanzwe twababwiye nibyo nangiye kubabwira. Rero nshuti zanjye, niba wakunze iyi video, manuka aho ngaho hasi handitse subscribe, ukoreho, ufungure akazogera kugira ubone izindi comedy tuzadutora. Ugende muri comment utwandikire, like na share, 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.